Iminsi kubanyonga igare igoye natwe ni iminsi nyine igoye ko ni iminsi twagiye tuzenguruka igihugu cyose ariko asigaye etape imwe sofa ibintu bimeze neza na Techno Market turahari kugira ngo tugikire turu di Rwanda abanyarwanda babone ibyishimo ubu rero umunsi musigaye turacyaherekeje turu di Rwanda kandi ibintu bizagenda neza twagiye dutanga impano mu bice bitandukanye by'igihugu tubasobanurira serivisi dutanga ukuvuga ngo byagenze neza abaturage baratwishimiye kuko abaturage bakunda igare na Techno Market irahari tugenda tubasobanura serivisi dukora nziza kuko ni serivisi za printing dukora ibi byose ubona muri Techno Market turabikora bino wabonye ku muhanda amamodoka ukuna brandinze ibyapa biyobora ibitabo ukeneye gukoresha inama cya gitabo kiba kirimo serivisi zose wowe ukoresha inama ufite icyo ufite cyose yaba imyenda imitaka uvuga ngo twe tukubera umuranga uvuga ngo uwabuze umuranga yahezi wabo niba ushaka ko ibikorwa byawe bimenyekana tugane muri Techno Market tubibranding dukora amarogo ibintu byose twe dufite abadesigner bashobora ubwohe ushobora no kuba atari ibintu uzi ukavuga uti ndashaka ingofero n'imipira cyangwa se ndashaka ibyapa ariko simfite icyo nshyiraho twe tugufasha iyo twe utubwira igitekerezo cyawe twe tukabigushyirira ku mpapuro ni ibintu byinshi dukora mwatugana dufite amamashini y'ikoranabuhanga ashobora gukora serivisi mu gihe gitoya twebwe rero niba tukubwiye ngo serivisi dukora ni iyi ngiyi ukatugana ukatubwira uti dukorera ibi ngibi ntago haca iminota ingahe kubera amamashini tuba dufite y'ikoranabuhanga duhita tuguhereza ibyo washakaga dukora TDMiri hasi umuryango ni 17 ushaka kuduhamagara nanone kuri nimero ya telefone 0788158 cyangwa se ukatwandikira cyangwa ugasura website yacu ni technomarketrwanda.com ibyo byose bishobora kugufasha tugeraho ukaguha serivisi nziza